Kuva ku isaa moya za mu gitondo nibwo Imana Ernesta yasohoye hanze ivarisi yuzuye imyambaro n'inkweto by'umugore we Mukantahondi Frida babyaranye gatanu bakaba banafitanye umwuzukuru. Yabwiye BTN TV ko imvano yiba ari uko uyu mufasha we ejo hashize yavuye mu rugo isaa 8 z'amanywa akagaruka mu rugo mu rukerera rwo kuri uyu wa mbere akaza yanasinze atigeza anamenyesha umugabo we aho yaraye. Gusa ngo ingeso si ya none akaba amaze kunanirwa kuyihanganira. Ikibazo mfite n'uyu mudamu twabonye kuva biri kabiri ubu dufitanye abana batandatu hano dufite ni batanu n'undi mwana nyine twatoye ku ruhande turera tumubara nk'uwacu. Ubu igihari rero uyu mudamu yarananiye mu businzi mu kurara ku gasozi bivanze n'ubusinzi nye bifata nk'uburaya n'abana barabizanga. Twirengagije ibyabaye mu minsi yashize. Uyu munsi ejo yavuye hano masaha 8 njye warambwira ngo agiye ku giti cy'inyoni noneho abwira umwana umwe ngo bamanukane uwo bita Rukundo. Bageze hariya hepfo ngo umwana ngo abanafashe mataragiye. Ubwo rero kuva aha ngaha kugera hano hakurya niba ariho mafatira moto nabyo ntabwo mbizi. Arangije aragenda bigera ku mugoroba twibereye aha ngaha n'abana bamwe bari bagiye gukina bagira ubwo bavuye gukina baraza. Njyewe buriya dufite abana hano barwaye kariya kana gato kamaze iminsi karwaye. Hakurikiraho uwo bita Pacifique nawe amaze iminsi arwaye. Uyu nguyu nawe ejo yari yafashwe na malariya. Abana bamaze iminsi bivuza muri privé noneho amafaranga njyewe ntayo nari mfite yo kuba nanahaha ibya nimugoroba. Abana bageze aho baramuhamagara bati mama bimeze bite kudataha nta n'amafaranga papa afite ngo aduhahire amafaranga usanzwe yasigaho aho yabika ari hehe amafaranga kugira ngo duhahe. Nyina yabiyamye cyane arababwira ngo nshobora kuza ngo cyangwa sinze ngo gusanga igihari ngo ndahaha ngo nasagaha. Njyewe nohereje abana gupfa kwikopesha muri butike kugira ngo bakavaringe iyo situasiyo hanyuma uyu munsi wenda cyangwa ubundi buzima nk'umuntu w'umugabo. Noneho ubwo mu gitondo njye nanjye namuhamagaye ndamubwira se urataha ngo ninshaka ngo ndataha ngo cyangwa sintaha ngo kimwe nuko ngo rimwe nzagenda ngo singaruke. Njyewe kubera uburyo tumaze iminsi tubana ejo numvaga nibwo navuga ko ejo numvaga ndi gufata icyemezo nanjye ibyo nkagiye cyo kwiyahura agiye ubwanjye ku buryo nabibwiye na mushiki wanjye kuri message bitanyira neza. Ubwo rero yagiye ararara mu gitondo mu kanya bigeze saa 12 nibwo numvise umuntu arakomanza ariko gukomanga nabyo bidafite ikinyabupfura gukomanga ukubita urugi ukubita cyane. Njyewe mbyutse vuba ndaza ndamukingurira nsanga yicaye ahangaha ndamubwira rero ngwino mu nzu dukemurane ikibazo ariko entretien ari message namwandikiye mu gicuku ndamubwira wowe ibibazo bimaze kundenga byawe ndumva aho uri wahaguma tugahana amahoro. Ubwo nibwo ambwiye mu kanya ngo message wanyandikiye ngo unyandikire message nk'iriya kubera iki ndamubwira wowe ngwino mu nzu nguhereze ibyawe wumve ushakamo hano wigendere duhana amahoro nkuko nabikubwiye muri message. Arangije yanga kuza mu nzu yanze kuza mu nzu rero ngiye gukora ko nta gahunda mfite yo kurwana nawe gahunda mfite niyo kwirerera abana simvuga ngo ndamukubita urushyingo cyangwa ndagira gute. Yirukanse hariya aza afite amabuye abantu babirebaga ndamubwira ntunyinjirire mu nzu icyo nkoze ni ugusohora ibintu byitwa imyambaro ye mbishyiraho ngaho bifate ugende niba wumva hari ikindi kintu ukeneyemo ahangaha uhamagara ubuyobozi icyo babona kiri ngombwa kugira ngo ugifate ubuyobozi bukiguheshe ugende ariko duhana amahoro kuko mu bana bangana gutyo tumaze kugira abasore nta kuntu umuntu w'umumama ungana gutyo umaze kugira umwuzukuru yakaba yifata gutyo. Ubwo rero njyewe nicyo kibazo cyanjye iyo taraye mu wamenya haba yaraye ntabwo nahamenye n'ubu ntabwo mpazi oya byo muri stade ni ibindi kandi nawe ntabwo ari yanaza ngo ambwire ko yaraye muri stade byibuze ngo anambwire ati naraye muri stade. Njyewe nkeka ubwo businzi ko bwabuvanze n'uburaya. Wari ugize uti aha ngaha si ubwa mbere tuhaje nahamuzanye mu rwego rwo kugira ngo wenda ndebe yuko yari ubiterwa n'agakoko ariko mbese yari afite aho mwarimu n'ibyo yari bimeze.
aho twari turiho byari ibibazo bikomeye cyane abaturanyi barabizi hariho n'igihe bazaga gukiza intambara n'injoro akaza yasinze akaza atera amabuye madirishya akaza kubita inzugi abaturanyi bakaza kudukiza yahoraga ajya kurara mu gasozi mu baturanyi duturanye barabizi bo cyane cyane ariko byo byari ibibazo bindi aya aragutse dusezerana ngiye najya natekerezaga ibintu byo gusezerana nabo niyo mibanire imeze gutyo nkabyihorera cyane rwose urumva ibi ngibi nkubwiye nibyo uyu munsi cyangwa muri no minsi y'amezi nk'abiri cyangwa atatu ariko urabona tumaranye igihe kirekire ariko ibintu umugore yankoreye yunze kuza najyaga nanabimubwira n'abana bumva nkamubwira ngiye yunze yuza kuza kuba ari nk'abagabo bumva ngo bishe abagore nakwica agiye urumva icyifuzo cyanjye nuko agenda rwose akajya kwibana akaba akisanzura muri izo gahunda ze nakomeza kuntesha umutwe nanjye nkasigara n'abana banjye ntamenye ko ubuzima tugomba ko tugomba kububamo igihe cyo nasaba ubuyobozi cyo bwamfasha cyanshimisha ku mutima nuko ubuyobozi bwaza bukambwira buti iki uyu mugore agombwa kuri wowe ni iki akagifata akagenda rwose sinshaka kongera kwiyunga n'uyu mugore kuko kugira ngo ngira aho mfata ibintu bishyire hanze mu nzira ahantu abantu banyura mu bana bangana gutya b'abasore mu mama ufite abuzukuru ni ibintu biba byandenze hari igihe byaberaga mu nzu nkamufungira umuzigo yabona nawe ufunze nawe ushyize ku ruhande n'abaturanyi wenda batanabizi kubera izo mpamvu akansemba abazi ibintu bikarangira aho ngaho ibintu bikarangira ariko kugira ngo mbifate mbishyire ku karubanda ubwo nuko nanjye ubwo ngubwo rwose numva nifuza kubijya ku karubanda hirya y'ejo icyo ngicyo natinye nagiye nkwepa abandi bagabo bakora kumbayisha umugore cyangwa se umugore nawe akaba yakwica umugabo kitazaza kuzangeraho cyangwa nanjye nkaba nakwiyahura n'ubundi ugasanga ntacyo dukemuye ubu tuvugana imyaka tumaranye kuva 2002 icyifuzo cyanjye nuko natandukana n'uyu mugore bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV batangaje ko ibi bidakwiriye nk'umuntu w'umubyeyi wari utangiye kugira abuzukuru yagiye nko mu masaha 8 mbona imba umuntu afite abana bakuru basanga ivarisi iri hanze yakanagara agaciro k'umuntu w'umubyeyi uyu mukantaho ndi wabonaga afite amasoni menshi nubwo bayanze kuvugana natwe kugira ngo agire icyo avuga kuri ibi bimuvugwaho ni mu gihe Uwimana Erineste we atangaza ko icyifuzo cyari uko ubuyobozi bwamufasha bagatandukana neza buri wese agakomeza ubwe buzima aho kugira ngo bizavemo no kuba hazamo impfu ntago nahamenye n'ubu ntago mpazi oya byo muri stade ni ibindi kandi nawe ntago ari yanaza ngo ambwire ko yaraye muri stade byibuze ngo anambwire ati naraye muri stade ngiye kubera uburyo tumaze iminsi tubana ejo numvaga nibwo navuga ko ejo numvaga ndi gufata icyemezo nanjye ibyo nkagiye cyo kwiyahura agiye ubwanjye ku buryo nabibwiye na mushiki wanjye kuri message bitanyira neza nkeka ubwo businzi ko bwa buvanze n'uburayi urumva ibi ngibi nkubwiye nibyo uyu munsi cyangwa muri no minsi y'amezi nk'abiri cyangwa atatu ariko urabona tumaranye igihe kirekire ariko ibintu umugore yankoreye yunze kuza najyaga nanabimubwira n'abana bumva nkamubwira ngiye yunze yuza kuza kuba ari nk'abagabo bumva ngo bishe abagore nakwica agiye icyifuzo cyanjye nuko agenda rwose akajya kwibana akisanzura muri izo gahunda ze nakomeza kuntesha umutwe nanjye nkasigara n'abana banjye ntamenye ko ubuzima tugomba ko tugomba kububamo igihe cyo nasaba ubuyobozi cyanshimisha ku mutima nuko ubuyobozi bwaza bukambwira buti iki uyu mugore agombwa kuri wowe ni iki akagifata akagenda rwose sinshaka kongera kwiyunga n'uyu mugore kuko kugira ngo ngira aho mfata ibintu bishyire hanze mu nzira ahantu abantu banyura mu bana bangana gutya b'abasore mu mama ufite abuzukuru ni ibintu biba byandenze icyo ngicyo natinye nagiye nkwepa abandi bagabo bakora kumbayisha umugore cyangwa se umugore nawe akaba yakwica umugabo kitazaza kuzangeraho cyangwa nanjye nkaba nakwiyahura ku ruhande rw'ubuyobozi ubwo bwahageraga nabwo bwabuze icyo bukora kuko bwahageze bubisikana n'uyu mugore Mukantaho ndi Frida ava mu rugo biba ngombwa ko hategerezwa igihe yagarukira kugira ngo ikibazo kibe cyakemurwa icyo dukora ni umugabo ni umwanzuro kuko umugabo mudamu ntaho hari yagiye gure nanjye mugore ntawe mabona gusiga urumva twakora iki gutegereza aramutse agarutse wenda nubwo twabahuza tukumva ikibazo ariko urumva agataha ntacyo nakora kugeza ku isaa sita n'igice ubwo twakoraga iyi nkuru wabonaga abana bose bo muri uyu muryango bakiga nta n'umwe wigeze agana ishuri kuri uyu wa mbere kuko nabo wabonaga ko ibyabaye byabagizeho ingaruka ni mu gihe kenshi ubwo umugore yari agihari yashakaga kwinjira mu nzu ariko umugabo akamuzibira akamubwira ko atagomba kuyinjiramo akiri muzima ibyatumye atera agatebe mu muryango ikibazo cy'imibanire itari myiza mu miryango imwe n'imwe gikomeza kugaragara hirya no hino mu gihugu benshi
benshi bakavuga ko ari uko abantu basigaye babana batabitekerejeho cyangwa umwe akaza kuri kinyungu runaka zashira umuryango gasenyuka. Ni mu gihe ubwo hizizwaga umunsi mpuzamahanga w'umuryango tariki ya 15 Gicurasi, mu butumwa bwe yatanze Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Profeseri Bayisenge Jeannette yavuze ko umuryango ugihura n'ibibazo bitandukanye bibangamira umudendezi w'abawugize, harimo ibibazo by'amakimbirane mu miryango, imiryango ibana itarasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko, ihoterwa rishingiye ku gitsina n'ibindi. Ibarushimwe biyo iki Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.